Ubuzima ni urugendo tangira none utera intambwe disitaganiriye nasi namenye sekuru yavuze iki umfatisi ntiwamenya ahaga kwica gatera gaturuka ubura amaso urebe kure isi dutuye yameze amenyo nta wamenya isi n'ibyayo ikineza n'ikihasi fata umugambi kandi ukomeze nawe umenya ubwirageze ukugire neza uzashimire ukutsi ntabwo uzikomereze ubu iminsi izamutsinda imana iraruzi ntaribi nabo yahaye ibya mirenge bambaye ikezi ntibamenye uzasa umusesengure uzabona benshi mu buhemu barangajwe n'inyungu zabo mu nzira nziza n'inzira mbi batitaye ku baziranenge bapfa bazira ubusa mwana iminsi ntiyoroshye iyaguhize irakujyana nimba wumva ntega yombi n'ubumupfu cyangwa inamenya ngo ubure byose urire ku muzira wenda nje n'ubwa nyuma ku gicaniro ndi kumwe nawe ngimanuro ng'umurage Niwenje nibihe twavutse ko mu rusyo ukomingasire namwe abyeyi mutame inshingano tuzaririra nde mbe tuzagisha ndi inama ku ifaranga ryabatunyeze nta n'umwe ukibacirgera n'ibikoko mu bindi abaducenga nta rukundo n'izamuwe zabihehe ubu ni nkuba ukayita isake hita ku mwana wese neza prestise ndabyemera ariko sicyo waheraho umuzimirize ejo hazaza ukamubera umubyeyi gito yaragwize ukamubera ikigusha wiha umwana ngo uranguze ukore neza ukayiturwa kuko intwari cyitwa intwari kuko ari uko bayise intwara ahubwo intwari yitwa intwari kuko ibisanzwe ari intwari hari amahitamo adashoboka aho kwiringira usizere dore amaboko akomeye ndafite uwo ndashaka ntawema n'ibyumviro by'umupfapfa kagunyake kamuhonoye aho avuga ariko icyana akanyurwa n'injuka z'abashaga ntacyo watanze ngo ubuko nguko ubukiza none ejo ukaba ushonje wagashishoje ukamenya isi uga agaciro abandi isi ntigira inyiturano mu gihe gito wasibangana Nzabonari nk'isobe dore ntiwamenya icyo umutima wundi ushaka mukaba museka wenda ari wagambana ambwira ko kumana ibiba byose ubu ubishaka umubyeyi arirya akimaraho twose akorera umwana ngo akundaga n'ishuri nyuma akabikirumba ukumva ngo yasaze isaho gusa akamutwita amezi icyenda icyizera umutima amaso ari wahanze ku muti wa nyuma akaza uwapfuye cyangwa se uwamugaye ku buryo bukabije yewe wasiwe kuko ibyawe n'amabanga byo nibyo koko urose nabibwanacya ugahonda imanga hasi ukuba kumuturirwa ku ideni rya banki inshuti n'umuryango ukumva ngo wahiye cyangwa se ngo woze hasi imbwira mana ibyo koko biba ubishaka